Yesu aho muri. Amen. La murakoze cyane Pastor Imana gumugisha. Uranezerewe. Amen. Ukongera kubana kandi muri iki gitondo ciza twahawe n'Imana. Dushimira ko yatwirijeho aho birije bari mu ijoro, abandi kabituzukije abari muri iyi migabane, abandi ni ku manywa y'ihangu nabo bagiriwe ubuntu. Twese Imana ikabidutijije uyu mwuka duhaye duhumeka ukwareka kuyishima. Izabi nibusa umusaza umwe, hari umusaza wari ugeze mu zabukuru imyaka 93 ngo agira ibibazo byo mu buhumekero, baza kumujana kwa muganga ngo ashike bamwongera umwuka ngo araremo kabiri, asohotse bamuhereza fakture ngo y'$500 amadolari 500 ngo azunguze umutwe. Uwari uyimuhaye ngo aramureba ngo akeka ko none ari ubushobozi buke, ngo aramubwira ati humure ntabwo ari ubushobozi bukeya ndayishura. Atari ku ikintangaje ni uko nahumese umwuka nohererejwe n'Imana w'ubuntu imyaka 96 ntacu nishura, atari ko mwebwe nkaba ndayihana amajoro 2 gusa mukamba fakture ya 500. Mutekereze namwe urwo rukundo rw'Imana. Ibiziduhereza ni byinshi kandi byose biduhereza ku buntu. Iyo Mana rero turayishimye muri iki gitondo ko twese idutijuje uyu mwuka, tukaba twashoboye kuba kubana kuri uru rubuga. Ejo twatangiye isomo ryacu twise ngo ni ubuzima bwuzuye. Ubuzima bwinshi. Twasomye ibice 2 bitangirira inyigisho zacu, turibusa abo tutabanye byendejo. Wasomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 10 umurongo wa 10. Ni hariya hatubwira ngo umujura ntazanwa n'ikindi uteretse kwiba no kwica no kurimbura, ngo ariko njeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Twongera kwifashisha Abaroma igice 15 umurongo wa 29, naho havuze ni Pawulo wandikaga, aravuga ngo kandi nzi yuko ubwo nzaza aho muri ngo nzazana umugisha wa Kristo ugwiriye. Izo nizo niyo mirongo twifashishije dutangira inyigisho zacu z'ejo. Ariko turavuga ngo dushire agasitari hariya harangiza iyi mirongo yombi. Hariya Yesu yavuze ngo ariko njeweho nzanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Ubwo bugingo bwinshi nibwo twashatse ngo dusangire uko Imana yaduhaye. Ese ni ubuhe? Ese twabugezemo? Ese twabushaka dute? Naha Pawulo nawe yavuze ngo ngubwo azaza ngo azazana umugisha wa Kristo ugwiriye. Ese uwo mugisha wa Kristo yavugaga ugwiriye ni umunyabake. Impamvu yatumye duhita mu iri somo ni ibihe tugezemo, ngira ngo nabyo biradusaba kuba tugeze muri ubwo buzima kugira ngo duhangane nabyo. Birasaba ko twatera indi ntambwe noneho tukagera mu buzima Imana ishaka ko twabaho. Icya kabiri ni uko twoba turiho tutaragera ku rwego Imana ishaka. Ndavuga ati mwana wanje aho ugeze ndishimira ibyo ukora, ariko hari n'indi ntambwe nifuza ko wageraho
kugira ngo ngukoreshe ngukushaka twagaruse tuyibaza tuti ubwo bugingo kugira ngo tubugeremo nuko tugomba kubuha byinshi tukabugaburira byinshi yego aho turacaye twibukanye ibyo twavuze ejo hari n'uwaje kutwandikira mu gikari atubaza ate se ko watubwiye ngo nukubugaburira bugaburirwa buti niki tubugaburira ibyo kurya by'ubwo buzima ni ibihe reka twibukanye ko ubwo buzima ibugaburirwa n'ibi byo kurya bigaburira umubiri ariko n'ibyo kurya by'umwihariko bigaburira ubuzima bwa gikristo bw'umuntu w'indani bwa kiroho ibyo byo kurya biratandukanye n'amasengesho asinze ni kimwe mu bigaburira ubwo buzima ni ijambo ry'imana dusoma tukarisobanukirwa umwuka wera akariduhishurira tukarishyira ku mutima wacu ni ibihe nk'ibingibi duterana ku murongo tutabarana tubwirizanya ijambo tukumva n'ubuhamya nabyo bikadukomeza ibyo bitwinjiza muri buriya buzi ni ibihe byo kwiherera ndetse mugabo ukongeraho no gushyira ibiryo iruhande ukaba wakwiyiriza ibyo nibyo bidufasha kugira ngo turusheho kugera muri ubwo buzima ni imirimo dukora imirimo ihesha imana icyubahiro imirimo itandukanye imirimo yo gufasha abatishoboreye imirimo yo gutabara yo gusura abarwayi imirimo yo kugenda usura abakristo abavandimwe imirimo yo kubasengera yo kubatabara mu buryo ushoboye imirimo yo gutura imfungwa imirimo yo kugenderana dukomezanya muri uru rugenzi ibyo nibyo bifasha ubwo buzima kugira ngo tube muri ubwo buzima bwinshi twibukanyije ko ubwo buzima ese ibiburanga ni ibihe twarabitangiye ejo aho nacyaye nsubira mu byo twavuze bitatu ikintu cya mbere kiburangwa ni ugusigwa bifashishije igice cy'abaroma Pawulo yanditse mu baroma ibice bitandatu umurongo wa cumi ni ugusigwa twavuze ku kindi cya kabiri ni imirimo icyo kiburanga ni uko dutanga imirimo yacu imibiri yacu natwe ubwacu tukitanga tugatanga ingingo zacu kugira ngo zikorere imana ntitwemerere ko dusubira guhereza satani icyicaro mu bugingo bwacu kandi dufite icyitegererezo ni yesu yatubereye icyitegererezo imirimo yakoze mu myaka itatu gusa yakoze byinshi ibyinshi ngo ntibyashoboye no kwandikwa twarakomeje tuvuga icya gatatu twibukanyije ko n'ubuzima bwejejwe ubwo buzima rero buranga abo bantu bageze mu buzima bwinshi nuko baba bafite ubuzima bwejejwe butakirangwa n'intege nke izo arizo zose n'icyaha icyo ari cyo cyose buba bwejejwe kandi abo bantu bashyizwe iruhande kugira ngo bakorere Uwiteka twerekanwe ko abo bantu bezwa n'umwuka wera kuko ni bo bishyira iruhande abo bantu bezwa na Yesu wenyine kandi na data wo mu ijuru wenyine ngo aratweza twifashishije imirongo myinshi uko kwari ukwibutsa gusa umunsi wa none rero turavuga icya kane kibaranga icya kane kibaranga ni uko baba buzuye imbaraga z'umwuka wera ubuzima bwinshi ni ubuzima bwuzuye imbaraga z'umwuka wera izo nizo zibashoboza kandi bagakora ibihambaye ubw'icyubahiro cy'imana
iyo dusomye hariya mu Baefeso ibice bitanu Abanyefeso ibice bitanu umurongo wa 18 ndetse n'uwa 19 aravuga ngo kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi ahubwo mwuzure umwuka mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu ubu buzima rero ni ubuzima bwuzuye imbaraga z'umwuka kandi umwuka niwe udukoresha Imana imaze kuguhamagara kandi iyo ikugejeje muri urwo rwego rw'ubuzima bwinshi iguhereza n'umwuka wera kugira ngo agushoboze kuko turi abanyantege nicyo gituma Imana iduhereza umwuka wera udufasha niko yavuze ngo nzaboherereza umufasha uzabana na kandi azaba ari muri twebwe azicara mu mitima yacu ni nako Pawulo yongeye kwibutsa ab'i Korinto ba mbere ariya mu gice bitandatu na 19 aravuga ngo se ntimuzi yuko imibiri yacu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana kandi ntimuzi ko aba kandi ntimukira abanyu ngo mwigenge uko mwaguzwe igiciro nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana ibi ni ibitwereka ko twabaye abantu ngo kandi imibiri yacu imitima yacu yahindutse insengero z'umwuka wera uri muri twebwe uwo mufite wavuye ku Mana ubwo ntitukiri ba bandi ba kamere ngo twigenge ubwo ntibudukoresha niba utubwira ibyo tugomba gukora ngo twagirwa ab'igiciro imibiri yacu imitima yacu ibi turimo byose bize bihimbaza Imana haleluya amen yongeye kubyandika Pawulo kandi iyo twifashishije ijambo ry'Imana hariya mu Baroma igice 8 n'umurongo wa 9 aravuga ngo ariko mwebwe ntimukiri aba kamere ahubwo muraba umwuka niba umwuka w'Imana aba muri mwe ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe murumvise muri iri jambo Pawulo kandi yongeye kugaruka atubwira ngo ntitukiri aba kamere ngo ahubwo twabaye ab'umwuka ngo niba umwuka w'Imana aba muri twebwe kandi ngo utamufite uwo nguwo ntaba ari uw'Imana muri iri jambo rero bigaragaze ko ubuzima bwinshi Imana idushaka kugeramo n'ubuzima bufite izo mbaraga z'umwuka we yongeye no kutwibutsa ko twibuke hariya mu rwandiko rw'Abaefeso aratubwira ngo kandi ntimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa Abaefeso bice bitatu n'umurongo wa 30 niko watubwiye tumenye yuko kugira umwuka wera muri twebwe ni ikintu kimwe ariko rero kugira ngo noneho twuzuzwe n'imbaraga zawo naco ni ikintu ushobora kuwugira ariko utuzuye bwa buzima bwinshi icyo gituma tugomba kubuharanira kandi ubwo buzima bwinshi ejo twaranabivuze ntibuva mu bidukikije ntibuva mu byo dutunze ntibuva mu tubande n'amakaba n'imisozi tugenda tunyuramo mu buzima ariko buba mu nyuzuro y'umwuka wera icyo gituma tugomba gusaba Imana ngo nitwuzuze umwuka wera kandi ishobora kubikora n'inshuro nyinshi ese kuzura imbaraga z'umwuka wera ni ukumera gute hariho ibintu bibitwereka ni ukuyoborwa ni ugutegekwa n'umwuka wera icyo ni cyo cya mbere kuyoborwa ni ugutegekwa n'umwuka wera icya kabiri ni ukugira izo mbaraga z'umwuka wera bibuke izo mbaraga
urugero ni cya gihe umudiyakoni nka Filipo hariya mu byakozwe n'intumwa 8:29 igihe umwuka wamubwiraga amurangira wa munyankone umuyetiyopiya umunyetiyopiya w'inkone wari waraje gushaka ubwiza bw'Imana ariko ngo agasoma Bibiliya ntayimenye umwuka abwira Filipo ati manuka ja muri iriya nzira ije hanyanaka urasanga aho umuntu aramanuka hageze abona umuntu wicaye mu igare aramwegera ngo asanga ari harasoma hariya mu buhanuzi bwa Yesaya ariko adahaye asobanura ko yari umunyamibabaro wikoreye imibabaro yacu yasaga n'ukubiswe ngo aramwegera atari ko isomo urabizi ati simbyumva na gatatu ahubwo arinjira barakomezanya aramusobanurira umva ibyo umwuka azakora aza kurangira aza kwereka ubukene buri ahantu aza kwereka umuntu ufasha iyo dufite uwo mwuka wera tuba dufite imbaraga zo gukora ibidasanzwe umwuka akatwereka n'ibyo tugiye kubaho twibuke kandi ko uwo mwuka wera nawe aduha n'ibyishimo kugira ngo twishimire ubwo buzima bitajanye n'izo tuba turimo ukishima waba uri mu ndwara ukishima waba uri muri prison ukingiranye ukishimira agakiza uri mu bukene uri mu butunzi ukazuvugutsa ibi n'ibyo nahawe kugira ngo bishigikire umurimo w'Imana ariko kwishimira ka gakiza wahawe umwuka wera ibyo ngibyo arabikora kuko nicyo kimuzana indi mpamvu ni ukugira ngo atubwire abahamya ba Kristo nibuke Yesu ubwo yabwiraga intumwa amaze ahaya zisezera yarababwiye hariya mu gice cy'ibyakozwe n'intumwa 1:8 aravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi murumva ko imbaraga turazihabwa umwuka wera turawuhabwa kugira ngo tubashe guhamya ibya Kristo indi mpamvu tuwuhabwa ni ukugira ngo n'igihe tuzahura n'ibibazo igihe tuzatotezwa wa mwuka akadufasha uwo mwuka niwe washoboje intumwa mwibuke intumwa mwibuke ibyo zakorewe mwibuke na cya gihe Stefano yaterwaga amabuye umwuka wera niwe wamufashe yaterwa amabuye umwuka wera aramufasha iyo usomye muri hariya mu byakozwe n'intumwa ibice 7 54 avuga inkuru za Stefano n'abantu bari ko bamugirira nabi hepfo haravuga ngo ku bice 54 ngo babyumve batyo bazabirizwa n'uburakari ngo bamuhekenyera amenyo 5:5 ariko Stefano yuzuye umwuka wera ngo arararama atumbira mu ijuru ngo abone ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwami n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana ngo barasakuza cyane biziba amatwi ngo bamugwirira icyarimwe baramukurubana bamuvana mu murwa bamwicisha amabuye ngo abagabo bamushinje bashira imyenda yabo ku birenge z'umusore witwaga Sawuli ngo bakimutera amabuye arambaza aravuga ati mwami Yesu wakira umwuka wanjye arapfukama avuga ku ijwi rirenga ati mwami tubabareho ikicaha amaze kuvuga atyo ngo arasinzira haleluya amena umwuka wera aradushoboza n'igihe duhuye n'ibibazo tukamenya uko tuzitwaramo kugira ngo turinde kwizera kwacu no kugera ku ntambwe y'umwisho mu gihe cy'ibibazo ukabuhaye wakura Yesu ukabuhaye uvuga Imana ikindi umwuka wera akora mu bugingo bwacu nuko twera za mbuto z'umwuka
ziriya Pawulo yandikiye abigaratia tuzadusoma hariya mu bice bitanu umurongo wa 22 kugeza ku 25 umwuka wera iyo akujuje atuma wera ziriya mbuto zose ubugwaneza ukundo ziriya zose ziba hariya noneho akazi gushoboza ugatangira kuzigaragaza abantu bakazi gusoroma ikindi rero twabigeraho gute twakuzuza umwuka twakuzuzwa umwuka gute ni gute tuwuzura hari intambwe ngazingahe icya mbere ni ukuwukenera nicyo kiduhesha kuzuzwa ukawukenera ukumva muri wo buriho uragurumana urawushaka icya kabiri dukora ni ukuvanaho bariyere zose ibisitaza byose ibizaha ugakuraho gukunda isi n'ibirimo byose ugakuraho no kwikunda ubwawe ndetse akenshi ukababaza umubiri wawe washaka wa mwuka wera kugira ngo utunganire Imana ugere mu rwego ishaka ibyo byose iyo tubikoze Imana ibihaye ibibona ikabikora icya gatatu dukora ni ukuwusaba ugasaba Imana ngo nitwuzuze uwo mwuka wera iyo tubisabye Imana iratwumva nimusabe muzahabwa ni ku ijambo ryawe rikubwira icya kane ni ukwizera ukizera kuko uwihaye ubibwira ari Imana ari so irabyumva irabikora haleluya haleluya icya gatanu rero kiuranga n'ubuzima bw'umuntu ukuze ntabwo akiri umwana aba ari umuntu ugeze mu rwego n'umuntu ukuze n'umuntu w'umugabo aba yavuye mu bice by'abana icyo nicyo cya gatanu kiburanga twifatishije hariya mu rwandiko rwa Petero rwa kabiri ibice bitatu n'umurongo wa 18 aravuga ngo ahubwo mukurire mu bundu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icyubahiro kibe ice none n'iteka ryose mukurire mu bundu bw'Imana ubwo ni ubuzima tuba tuvuye hasi tuba tuvuye hasi twarakuze dushobora kubigereranya n'ubuzima busanzwe bw'abantu umuntu yavutse agira nk'intambwe zine zo gukura hari igihe cyo kwinjira mu isi ukivuka uri umubebe yavutse niko tumwita bakiri umwana akiri uruyeye akava muri uwo mwanya akaba agatera intambwe agatangira kubona agatangira kwicara iyo ni intambwe imwe tuvamo noneho bwaca umuntu agatangira kugenda ari naho Yohana yigeze kuzandika avuga hejuru yaba ngo bana bato yandikaga avuga ngo bana bato yarabivuze mu nzandiko ziwe iyo tugiye hariya mu nzandiko za Yohana usomye ku bice bibiri urwandiko rwa Yohana rwa mbere bice bibiri umurongo wa 12 aravuga ngo ndabandikiye bana bato ibyaha byanyu mwabibabariwe kubw'izina rye hari intambwe y'ubwana nibyo Yohana yavugaga ahangaha hakaba kandi n'intambwe ya gatatu n'intambwe y'ubusore abantu bahaye basoreka nabyo yarabivuze ukomeje gusoma muri iyo mirongo usanga aho yavuze hejuru y'abana y'abasore kandi wika hepfo ugasanga kandi yaravuze kuri base abantu bakuze abantu mukava mu bwana mukaza musigari mukora iby'ikigabo kuko mutakira abana batoya babandi bo kunywa amata babandi bo kurya ibyo kurya byoroshe noneho mugeze mu mwanya wo kurya amagufwa mukarya ibintu bikomeye iyo ntambwe rero yo kuba umuntu ukuze ntigerwaho na benshi abantu barayikenera ariko abayigeramo ni bakeya icyo nicyo kandi ugeze muri urwo rwego iyo ntambwe iduhesha kunesha ibigeragezo byose bya Satani icyo gituma tugomba guharanira kugera muri urwo rwego rw'umuntu ukuze umuntu ufite vision ureba imbere ufite ukureba imbere iyo werekeza
kandi ufite kwizera muri we kandi ukavuga ngo ibiri imbere byose uko byaba biri kose nzahangana nabyo nicaye neza muri Kristo Yesu ntabyanyeganyeza ukagera muri rwa rwego Pawulo yavuze ngo ese ni inzara ese ni ubukene ese ni intambara ni byanone ni ibyejo byandandukanya n'agakiza ka Kristo nta na kimwe ubwo ni ubuzima bw'umuntu wakuze nicyo gituma tugomba kubuharanira tukavuga ngo ugere muri ubwo buzima kandi iyo ubugezemo Imana iziguhereza amahoro yayo Imana ikaguha amahoro ikaguha amahoro yayo kuko wamaze kugera mu ntambwe yifuza ukanezererwa mu bihe wabucamwo byose ukumva uranezerewe Imana ikakugirira neza tugenda witotomba ibyuhura nabyo uravuga uti nibi nabyo ni Imana yimba yabyemeye ihabwa icyubahiro ibibaye nyuramwo haba hari byaba ari bibi byaba bibishe cyane ariko ukamenya kuko ijambo ry'Imana rikubwira ngo izifatikanyiriza byose kugira ngo bituzanire ibyiza yaba ari indwara yaba ari umuriro utinyuramwo niy'amashuri y'amashuri muvandimwe yatubwiye hayavuga ubuhamya bwe Imana niyo itugenera amashuri tunyuramo ikiriza nuko tuyanyuramo tukagumana kwizera kwacu kandi tukamenya ko Imana ariyo yemeye ko tuyanyuramo nina kumuririmbyi yavuze ngo kwa mukono wake twapata na mateso pia ibyo nabyo turabyemera ariko iyo wamaze kugera muri ya ntambwe urabyakira kandi ukabyifatamo neza kugeza ubivuyemo kandi byanagutambukana ukarangiza neza nicyo Imana iba yarashatse niko yavuga ko ari ryo gari rya umuntu ugeze kuri aho ngaho rero aba afite bwa buzima bwinshi burya twavuze akabukomeza kuzageza yinjiye mu bwami bw'iteka azayishimira gutegereza ayo masezerano akishimira ko umwami udutegereje yaravuze ngo agiye kuduteguriza ibyicaro azongera agaruke aje kutujyana kugira ngo ahari natwe ariho tuzaba icyo nicyo nibyo dutegereje tazongera kuvuka ukundi yaravutse arazamuka bamureba ibicu biramubakingiriza marayika abwira ba bantu b'i Galilaya ati kuriya mumubonye agenda niko azongera kugaruka mu gutegereza rero ayo masezerano ngo yuzure bavandimwe duhagarare neza dushaka ubuzima ubu buzima bwinshi budufasha kugira ngo tube duhagaze neza twambaye twiteguye dufite amavuta mu mperezo zacu kugira ngo igihe umukwe mu gacuku isake zimise umukwe ngo naza tutazitera hejuru ngo habuze ikiniki nk'aba bakobwa b'abapapa ariko tukazasanga duhagaze neza Imana itugirire neza Imana idufashe ubu buzima bwinshi Yesu yavuze ngo umujura azanwa no kwica azana no kwiba azana no gusenya ariko we ngo yaje kugira ngo tugire ubuzima bwiza bavandimwe ubuzima bwinshi ubwo nibwo tugomba gushakisha izo mbaraga nyinshi mu bihe turimo duhaye tugenda tureba ko duhaye tunabyinjiramo imbere ya ibyo bintu byose tuzabitsinda ari uko twageze muri bwa buzima bwinshi Imana yishimira Imana ugirire neza kandi Imana itwambike ngiye kurangiza rero ejo nabashangije ubuhamya bw'abantu bageze mu buzima bwinshi kana mugabo Martin Luther twavuze rikeya ariko yakoze byinshi ariko yadusigiye umurage nuko yahinduye amateka y'itorero kubera ko yari yarakunze Imana amaze kuyimenya arinjiragara muri bwa buzima bwinshi arinjira rwose ari ahantu ngo yigeze kwikingirana amaze no kurongora ngo arikingirana ngo akora komanderi gusa ariya muri ya Zaburi ya 23 avuga ngo Yesu ni umwungeri wanje sinzakena ngo agiramo iminsi itatu ahaye yandika gusa ngo yinjiranye muri cya cumba umunyu gusa ngo n'amazi
n'umukate nibyo yinjiranye muri cyacumu agiramo iminsi itatu kugera ngo umugore ageza mu rwego umugore ngo atangira kwibaza ati si uyu muntu aracyariho ngo aragenda azana umuntu wo gusenga umuryango arinjira musanga ngo asanga kuri meza ngo agihaye yandika ibyo nibyo Martin Luther yakoze yadusigiye umurage mwinshi uyu munsi rero nashatse kandi ko twibukanya ubundi buhamya bw'abantu bageze muri urwo rwego noneho nifashishije ab'imurenge nabo ibwo imana yagendereraga abantu ntiyibagiwe n'imurenge uyu munsi turifatisha umuntu umwe imana yagendereye abantu benshi b'iwacu ariko nagize ngo twibukanye iby'imana yakoreye umubyeyi wacu utakiriho wasaruwe umubyeyi wacu Rugari Caleb ayo mateka abenshi barayazi twamwumvise twe twari tukiri bato ariko twazaga tubona abantu bagenda ngo bagiye mu gashasha ngo kwa Rugari ariko twaje kumenya amateka ye nyuma kandi turashimira hari umuvandimwe ngira ngo mwarabibonye utuye Nairobi umusore witwa ngo ni Patrick Rujanika yaje no kubishyira mu nyandiko kugira ngo abantu baze babisoma n'abataramubonye baze babibona yandika agatabo hejuru y'ubuhamya bwe nashatse ngo tugaruke ku bintu imana yakoresheje uwo mugabo ngabi ngahe bidufasha twumve ubuhamya bw'abantu bageze mu buzima bwinshi icyo imana izibakorera turabivuga mu magambo magufi afite ubuhamya burebure ariko turabivuga nko mu ntambwe ngazine gusa cya mbere ni umuhamagaro we ngo yavutse mu 1940 ahitwa Ishanji ni hariya mu misozi yo muri teritwari ya Uvira amaze gukizwa ngo yatangiye gushaka imana cyane asenga no kwiha imana kandi ngo yakundaga gusenga yiherereye ngo yumvaga ngo n'ijwi nyuma yaho yaje kumva ijwi ngo riza rimubwira ngo azasanga umugabo witwa ngo ni Serugayi Dawudi ngo bagakorana umurimo w'Imana ariko kandi ngo ijwi rikamubwira ngo azapfa ngo abyaye umwana ngo wa gatatu iryo jwi rero ngo rikamuyobera rimubwira ngo azapfa ariko ngo yaje kubisobanukirwa nyuma ko atari ugupfa mu mubiri ariko kwari ugupfa mu byaha kwari ugupfa kuri kamere y'icyaha hanyuma rero uwo mugabo uko yaje guhamagarwa intambwe ya kabiri uko yahamagawe n'imiti kuko twavuze ngo cyane yari amaze gukizwa ngo yakundaga kwihehera waba n'igihe yaragiraga inka akagenda akirirwa hayasenga iyo yagiye ubwo ngo yari ko asenga rero ngo yaje kubona mwiyerekwa ngo abona yacitsemo kabiri burya acitsemo kabiri ahaye yibaza ngo icyo aricyo ngo kandi yacikiye hano umuntu ngo abone umuntu ngo araje ngo arasubira aramufata aramuhuza amaze kumuhuza ngo amuhereze ibitabo bibiri icyo gitabo ngo aramubwira ati giki kimwe n'icyawe iki gitabo ngo uhaye cy'ubuhanuzi cyari gikubiyemo ubuhanuzi ngo no kwerekwa arasubira amuhereza igitabo cya kabiri ariyo bibiliya ngo aramubwira ngo ayishire Serugayi Dawudi amaze kumuhereza rero icyo gitabo ngo aramubwira ati ikindi rero nzagukorera ngo aramubwira ati ryama ngo amuriza ku buriri ngo aramubaga ngo amuvana ibintu byinshi mu nda ngo by'igikara byirabura arabita abibona noneho ngo ku munsi wa gatatu wa muntu ngo yongera kugaruka kandi yari asa n'ubizi ngo yaratashe avuye mu nka ngo abwira umugore ngo barakame inka kare amushira inkongoro arakama ngo amaraja mu nzu yari azi nyine ko wa muntu yongera kugaruka ngo niko byamugendekeye
araza wa muntu koko amusanga mu nzu arasubira aramwuriza uburiri amaze kumwuriza uburiri ngo amukuramo ibintu bitanu bitandatu amukuramo ibintu bitandatu ikintu cya mbere ngo yamukuyemo ngo ingwe ingwe ngo irasohoka kandi ngo igenda ihayimoka irarenga waramusobanurira ati ingwe ngo ukuyemo n'intonganya tuzongera gutongana mu buzima bwawe kugeza ngo uhamagaye arasubira ngo amuvanamo inyamaswa ya kabiri amuvanamo inzoka ya nzoka ngo aramubwira ngo baranayica babona ko ba bantu bayica ngo aramubwira ngo nkuvanyemo kamere intonganya uvanyemo ishari kuvanyemo kubeshya biriya byose iriya mirimo ya kamere yose ati uyu munsi nyikuvanyemo icya gatatu amuvanamo imbwa imbwa ngo isohoke igenda ihayimoka ariko ngo nayo barayifata barayimanika waramubwira ati kuva uyu munsi irari n'ubukire bw'ino mu isi ndigukuyemo irari ry'ubusambanyi ndigukuyemo irari ry'ikintu icyo ari cyo cyose irari ry'ubutunzi bw'ino munsi bw'isi ndigukuyemo kuva uyu munsi tuzosubira gukenera ibyo ngibyo icya kane ngo amukuramwo ikimasa cy'imfizi ngo icyo kimasa ngo kigenda ngo gihaye kivuga ngo kirarenga mu Iraq baramubwira ikimasa gisobanuye iki gisobanuye akanyabugabo n'ubwira uyu munsi nkuvanyemo akanyabugabo nkuvanye kwirata nkuvanyemo kwishyira hejuru ngo cyangwa kwikubita ku gatuza uyu munsi ndikuvanyemo icya katanu yamukuyemo amukuramo ngo akanyamasyo ni torti mu bafaransa niko bakita ni torti ubundi bavugaga ngo ni agapfunya ako gapfunya akanyamasyo abo bantu bamubagaga baramubwira ngo gasobanura ngo tugukuyeho uburakari ntabwo uzongera kugira uburakari mu buzima bwawe bwose icya gatandatu bamuvanamo ibikeri baramubwira ko ibyo bikeri ngo ari imyanda izanwa n'amagambo adafite umumaro cyangwa ibiganiro bibi ibyo nibyo imana yamukoreye imaze kubimuvanamo ikora ikindi kintu burya bamaze kumubaga bamukuyemo ibyo byose ngo bazana inuma zibiri imwe bayishyira haruguru iyindi bayishyira hepfo munsi y'umukono izo numa zasobanuraga iki iya numa yari haruguru biramubwira ngo ireba haruguru ya numa yarebaga haruguru bisobanura guhamagara ngo ni ukuvuga ngo abantu benshi bagiye kuza bakugana uzahamagara abantu hirya no hino bazaza ngo basengere kandi ubahanurire icya kabiri ngo uzahuza abantu benshi bari baratandukanye kubw'ibyo ku bibazo byabo biri hagati yabo icyo nicyo kindi uzakora iyo ni ya numa yamushize haruguru munsi haruguru niyo hepfo yarebaga hepfo rero ngo iriya numa ireba hepfo ngo uhaye ngo isobanura kugenzura bamubwira ko agiye kuzaza agenzura umuntu akamenya ibibazo afite byose ndetse ngo n'inkomoko yabyo hanyuma ngo akamenya n'umuti w'ibyo bibazo afite bakuzaza umenya n'ibindi bintu byose bijyanye n'ubuzima bw'abantu iyo ya numa ya kabiri nicyo yasobanuraga ikindi bamukoreye noneho ba bantu bamuhereza abamarayika babiri bo kumurinda kugira ngo bazajane baze bajana nawe
icyo nicyo kintu yahawe aho hari mu muhamagaro we nuko yahamagawe Imana imaze kumwuzuza rero ngo atangira gukora imirimo yayitangiriye kuri Nyamara ariko siho yaje gukomereza Imana yaje kumwimura iramubwira ngo naje mu gacasha muri ibyo rero yaramaze kwambikwa yahawe ibintu byose aratangira ndetse ngo abantu abantu baraza baramugana benshi kugeza ngo aho ubutegetsi bwahungabanye padiri ngo aja kumurega aragenda na kubivuga muri leta ngo komiseri de zone araza ati ngo uwo muntu wahungabanyije umutekano abujije abantu babwira abategetsi ariko kuko yari yamaze guhabwa ya mpano ngo yahita amubona ngo abwira abantu ati komiseri de zone agiye kuza ariko ntazokandagira hano ariko kandi agiye no kuva muri uriya murimo yari afite bazamutuma handi kure iyo kure niyo azagwa ni koko yaraje arazunguruka ngo asigabwiye abashefu bati mubuze abantu ntibakaze bagenda kuri uriya mugabo ngo abashefu bagira ubwoba ko bazabizira ndibuka uriya musore yatanze n'urugero yimuka ngo aja aja mu gashasha hari ahantu bahagaze ngo hariya haruguru yo kwigishigo ngo Karoja arabimenya ngo kwari bahaye bimuka araza ngo mu gitondo cya kare ngo aja kumubwira ngo nahaguruka ava hatazamuteza ibibazo atazamubohesha niwe wari shefu mu minembwe murabizi araza ngo ahagere mu gitondo ngo akihagera ngo ahitamo ngo amuramukije ngo aramubwira ngo ese ntiwumva kuri ayo mafaranga ufite mu mufuka ngo warayugurishije n'ikimasa cyawe cy'urutare Karoje ngo aratangara ati ese ubibwiwe n'iki ngo kandi nyine ayo mafaranga yari ayafite wamubwiye nzabimenyeso Karoje ngo yamavuga ati ndahinduye cyari kinzanye impamvu yari nzanye ndayihinduye atugende ndagushigikiye narije kukubuza ngo ureke atari ko ndatangaye kumenya ikimasa nagurishije ukamenya niba araryatse ukamenya ko nayo mafaranga nyafite hano kumufuka abasaza bagendanaga n'amafaranga yabo ati ndatangaye ugende ndagushigikiye nimba ari no gufungwa nzemera mfungwe ariko sinakubuza ngo ureke gukora uwo murimo Imana yaguhaye yaje kugenda rero agera mu gashasha naho ntizari bworoshe icyo gihe hari hakiri iyo bamayimayiriya ariko kuko Imana yari yabimusabye aragenda aho ngaho yari yarahawe n'abandi bantu bafatikanye umurimo nagiraga ngo nibuse gusa hariho umugore witwa ngo ni Damari Nyiramurambi umudamu yaje gupfa ngo bakiri kuri Nyamara ariko ngo amukorera akantu igihe rugari ngo afashe izo mpano zose yageze mu mwanya ngo aremba kubera uburemere bw'umutwaro Imana yari imuhaye ngo bakaza basigara bamutamika ngo bakamuhereza amata ku kiyiko ariko wa mudamu ngo arahaguruka aramusengera akora igitangaza ngo abwira Imana ati bana nimba ari uburemere bw'imirimo wamuhaye ube ngumugabanyiriza kugira ngo tubone ko yafata urutege noneho azabona uko ayikora niko zagenze yamasengesho ya wa muntu Imana irayumva rugari yongeye gusubira gutangira gufata urutege arakomera havuyemo n'urugendo Imana yabategetse ko baje mu gashasha baragenda bagerayo uyu mudamu igitumye muvuga nuko nawe afite ubundi buhamya ngo yigeze no kuja mu giterane ngo cyabaye Remera cyarimo n'aba misioneri ngo bavuye muri Swede ashitse ngo avuga kuri Ruga Imana imuhishurira kuvuga muri Ruga y'igisedwas baba Swede barumva ahanura ibyiwabo avuga ibyiwabo barategera uko haya avuga ngo babwira urusengero bataye inzira ngo bubatse ntibarwuzuza ababwira impamvu yatumye rutuzura abasedwasi ngo baratangara ngo baribaza ngo ese uyu mudamu yigiye hehe bati ntiyigeze agera no mu ishuri bati n'impano y'Imana yamuhaye
ati yavuze igitedwasi gusa nibyacu yavuze muri iriya ruga yari kwavuga ngo barangije baramwegera ngo basaba umuryango bateze nimwoduha ngo mu mujane ngo yababwiye impamvu ya rwa rusengero ngo ukundu rwuzuye ngo agashururuka kaza bakarutwara ariko ababwira ngo n'ibyaha byakozwe muri urwo rusengero ubu Imana impano yari yarahaye abakecuru uwo mukecuru yaguye aho ngaho kuri nyamara Imana yari yaramubwiye ko batazahaba umuzeyi wacu rero rugari ageze hariya mu gashasha yakoze ibintu bikomeye cyane ahageze yakoze ibintu bikomeye abantu imirimo yahakoreye hariya yari imirimo itangaje abantu barazaga ngo bagatanga ikiganza agasoma gusa mu kiganza akaba kubwira ubuzima bwawe bwose nimukiri n'umwana w'umusore akakubwira uzashaka akakubwira abana uzabyara uko bazaba bangana akakubwira n'ibibazo uzahura nabyo akakubwira n'amashuri n'imbuziga akakubwira n'amashuri iyo ni imwe mu mirimo imana yamukoresheje bazanaga ngo abantu b'abasazi bahambiriye ngo hari uwo bigeze kuvana mu mutambara bamuhambiriye baramuzana ngo bamugeze gusa mu mugezi ufata mu gashasha wa muntu ngo arataka ngo ntaja mu gashasha ngo ntaja mu gashasha abandi ngo baramufata baramukurura mu kanya ngo ba wa muntu babona arahoze agaruye ubwenge asubi abaye muzima ngo atangiye kubabaza ngo isaha ngaha ni hehe turi twahageze gute ko turaja hehe babona ubwenge buragarutse baramutekerereje ibyamubayeho ngo bazamutse muri wa muhana bagiye gushima Imana gusa bitakiri ibyo gusaba amasengesho mwumve ibintu Imana izikora umuntu wageze mu buzima bwinshi izimukoresha ibitangaje aho ngaho yahakoreye ibintu bikomeye cyane yari yarahawe muri za mpano mwumvishe yahawe zo gusobanukirwa ngo yazaga abona n'inyamaswa akababwira impamvu yayo ngo hari inzoka yigeze kumanuka inzoka zamanutse kabiri muri uwo muhana ngo arababwira ngo ntibayice ngo izanye ubutumwa iraza ngo yizingira ku ntebe ku gatorero ngo arababwira ati iyi nzoka itubwiye ko umuntu uzakwicara kuri iyi ntebe ngo azaba afite umutima nk'uw'iriya nzoka mu kanya yasubiregira gutya yonyine iramanuka ica munsi y'inzira genda mu kanya wa muntu yaje kuza yicara kuri ya ntebe ibo bari bamaze kumenya impamvu n'ubutumwa ya nzoka yazanye Imana imukoresha ibintu bikomeye wa muhana ngo wari warajiririjwe Imana yari yaramuhaye amategeko y'ibintu bitazaba muri wa muhana ntiwagombaga kugeramo inzoga ntiwageragamo itabi nta mbunda yari igomba kubamo ngo nta n'imbwa yashoboraga kubamo ayo ni amabwiriza irugara ahabwa impano yo gusengera abantu batandukanye ikibazo cyose ufite ukakimuzanira akagisengera Imana ikamubwira ibizaba ikamubwira impamvu yayo ndatanga urugero ngo ry'umugore w'umukecuru ngo wavuye ku ndondo ngo bazaga bamusengera ngo bakamubwira ngo ni umurozi kugeza naho bamuca n'abana be baramuca kandi atazaroga bakagenda mu basenga nabo basenga bakavuga ngo ni umurozi wa mugore ngo abura uko abyifata mwubuke yamenya amakuru yo kwa rugari aragenda ageze kwa rugari ngo aramusengera wa mugore ngo aramubwira ati rugari ngo aramubwira ati wa mugore we ntabwo uri umurozi ariko ufite umwaku w'uburozi ati uwo mwaka wavuye kuki wavuye ku gitendo wakoze ati ukiri umukobwa utarashakwa wagiye mu isoko wiba umwenda w'abandi uwo mwenda niwe wakuzaniye uwo mwaku icyo cyeyi cy'uburozi kikujaho nicyo gituma n'abasenga babona ufite uburozi kandi utari umurozi ngo wa mugore yikubita hasi ngo ararira aravuga ati ni ukuri ndabyibutse nk'icyo kintu naragikoze mu bugingo bwacu atese ngirente mbigenze gute ngo aramubwira ati dore uko uzabigenza uzagenda usubira uguru wundi mwenda uwutange mu rusengero rwanyu
wakimbabazi uvuga ibyo wakoze atuzababarirwa uwo munsi iceyi kizaba kikuvuyeho wa mugore niko yabigenjeje arabikora arababarirwa iceyi kimuvaho abana barasubira baramusubira adasubira mu muryango ashima Imana ikindi rero yakoraga ni ibintu by'uburozi yabwiraga abantu umuntu warozwa akamenya uwamuroze kandi akababwira akababwira n'ibyabo n'ibigiye kubabaho nimba batireze ngo batuburuze ibyo yarabikoze Imana rero itangira kumuhagurutsa imubwira ngo nagende avuga n'ubutumwa agende akora atabara abantu bari mu kaga arahaguruka aragenda avuga ubutumwa ngo yagize amezi 9 arazunguruka agera za Bukavu agera za Kalemi agera hehe bagira amezi 9 bahaye bagenda bavuga ubutumwa bagera na za Masisi bahaye bagenda bavuga ubutumwa kandi aho hose ni ku Imana yagiye ihaye igakora ibitangaza ndavuga ingero zibiri z'ibitangaza yakoze muri urwo rugendo ahantu habiri urugendo rwa mbere na ahantu hitwa Irwindi ni hari ahantu ugeze muri no Rukivu ni muri parke hari hatuye abantu ngo agiye kuhagera ngo yerekwa ko hari abagore baje kubategesha uburozi ngo arababwira ati abo bantu Imana irabakoraho ikintu aragenda ahashitse akora ibiterane b'abagore ngo baraza ngo bari bashize ibirozi byabo ku marembo ibindi ngo babishyira mu ikanisa kugira ngo abakozi b'Imana nibaza baze basinzire Imana iramubwira ati abo bagore ndabakoraho ikintu baraza ngo binjire mu rusengero bakora ibiterane barasenga ngo baje kurangiza abantu batangiye gusohoka b'abagore babiri bafatana n'intebe bari bicayeho indaraza bari bicayeho bananirwa guhaguruka bafatana na za ntebe abantu bose barahaguruka barataha b'abagore barasigara ngo umwe yanagerageje guhagurukana n'ayandaraza yari yicayeho birananirana icyo umukozi w'Imana yari yavuze kiraba ngo abwira aba bakozi b'Imana bari basigaranye bati tugende hariya mu nguni z'urusengero ko ari zine amaze gusengera aba bantu Imana ibababariye barahaguruka barabasengera Imana irabababarira b'abagore barahaguruka barataha mu gitondo cya kare bahise bakongora ibirozi byabo byose barabizana baza kwatura ko ari abanyabyaha ko ari abarozi barakira ikindi gitangaza cya kabiri ni ahantu hitwa ngo ni Bunyakiri n'iriya ruguru muri teritware ya Karehe bagiyeyo nabo kubera ubutumwa bwiza bahakora ibitangaza ngo hakaba hari umukuru w'abarozi witwaga ngo ni Gisani bageze mu rusengero rero bahaye basenga ngo mu ijoro umukozi w'Imana aba yamwereswe ngo aramubwira ati wicishije abantu babiri ati gihe amafaranga bayavunje wajanye amafaranga ujibubwira kuyavunjisha atushitse abapolisi barayapfa kuri banki bararasana hapfa abantu babiri ngo yongera kumubwira bati uze wihane ngo yabwira yatungaga igisandu urutoki isani ngo akabwira wicaye imbere wati ni wowe uhaye ahayabwira ngo aramuhakanira toyaye ni wowe ufite akantu wambaye hano mu ijosi ngo harakenda yari yashize hano mu ijosi ngo aramubwira ati ni wowe mbaye mbwira isani yinangira umutima yanga kumva barangiza amaterano arataha mu gitondo rero ngo azinduka ngo abwira umugore ngo baje guhinga ngo niwe wari umukuru w'abarozi abarozi ngo bazaga bagerageza kumuroga ngo baje gushika ku nzu ye ngo bagasanga rimwe ngo yahindutse umugezi uhawe utemba ubundi ngo bagasanga ngo irikiragurumana yose uko ingana bakamumura ariko icyo gitondo rero arazinduka ngo aje guhinga n'umugore ngo ashike ngo atangire gutema yateme igihuru ngo kikamubwira ngo ndunteme ngo kandi wanze gukizwa yaje gutema igihuru ati ndunteme kandi wanze gukizwa wahamagaye umugore ati noneho ngwino numvire ibiri hano umugore ngo araje ngo ateme igihuru cya gatatu kirasohoye kiramubwiye ati ese urumvise wa mugore ati oya ntabyo numvise ati iki ni igitangaza ngo agire ubwoba ati ibintu birahindutse wa mugore we dutahe
ibintu mboneye hano sinakwihangara sinasubira guhinga arataha ngo ageze mu rugo iwiwe asanga yari yasize afunze inzu yashizeho igufuri ngo asanga inzu yiwe irakinguye ngo yinjire mu nzu asanga uburozi bwiwe bwose ngo nubwo yari yarahambye ahandi hantu bwaje bwose burarunze ku meza muri salo yiwe niho burunze ngo yibaza icyabaye ngo hamagara abantu batese ninde wakoze ibi bintu baramubwira ati inzu yawe ninde wayitungana nta wayigezemo ngo ahita arengeza bwa burozi bwose ngo hariho n'amateraniro ubwo yari yasize abandi baja mu giterane arinjira na bya birozi byiwe abantu ngo babibone bamubone yinjiye n'uburozi bamwe ngo bagire ubwoba ngo aracari wa wundi ngo abenshi bari kubanyura mu madirisha bahaye bahunga batagiye aje kuturoga aratambuka na bwa buruzi umukozi w'imana aravuga ati nimumureke araza ngo agera kuri rutari ararunda ibiheko byiwe aravuga ati yeme nje gukizwa nje kwatura ibintu nabonye nijoro nari inangiye ariko imana yanivugishirije yonyine inyujije mu bihuru none ndaje nabonye imana ikomeye y'inyamaboko yanduse ngibi birozi byanje ndetse ngo atangiye no guhamagara abarozi bari baraje gucishisha iwiwe bati muze namwe ubutwari bwacu bwarangiye nimuzane ibyanjye mwebwe mutangiye guca mwari mwaracishije iwanje muzane ibirozi abantu barakizwa uwo gisandi yaje guhamagarwa aragenda aja kwiga bibiliya ngo ifizi araza ahinduka umukozi w'imana muze ibitangaza imana ibyizikora ibyo byose rero umukozi w'imana yari yarageze muri bwa buzima bwinshi yahawe n'imana ngo icyabimuteraga ngo yasenganaga umwete mwinshi gusenga kwiwe ngo cyari igitangaza ngo yaza agapfukama ngo hakaba ubwo agira iminsi itatu apfukame ngo zageze naho amavi yiwe ngo ahinduka nk'ayayandi y'ihene nk'uko muzamuzibona abenshi muri twebwe tworoye ihene ihene ntizigira ubwoya mu mavi kubera gupfukama nawe ngo amavi ye niko yari yarabaye ngo yari yararushe abamba ngo ingata yo gupfukamaho ngo yashoboraga gupfukama akararapfukamye ijoro hayasenga abantu ngo bakaza kumureba ndetse ngo bamwe baruha ngo bakababwira ngo ntibabakingurire nibabareke bakaza bakamusanga apfukamye bakaganira apfukamye ngo bamubaza batese ntiwakwicara ngo tubanze tuganire atoya nta kibazo mwe nimukomeze muvuge ibyanyu akabaganiriza apfukamye bamara bakagenda akarara apfukamye uko niko yasengaga ubundi yasengeraga no mu nzuzi akaja mu mazi agapfukama agasenga ndetse ngo akarengeza n'ibuye akaryikorera apfukamye mu mazi ngo hayasenga ngo bamubaza bati ariko ibyo bintu wayikora ni ibiki ngo akababwira ati ntimubizi gushaka imana ati biraruta gushaka satani niza mbaraga yari ko ashaka birahenze kurusha gushaka satani yari ko ashaka za mbaraga kandi yarazibonye imana iramukoresha imukoresha ibintu byinshi cyane nibuka urugenzi rumwe yavuze ngo bari bavuye imirimba bavuye gukemura ibibazo byari bihari ngo bageze ku ruzi rumwe rwitwa mwenya bagiye gufata umusozi ngo araruha cyane ngo abwira abo bari bashoreranye bati mwebwe nimwigendere ndaza gahoro gahoro ngo baranjanga bati turagusiga gute atoya mwe nimugende njewe ndabakurikira gahoro gahoro baragenda baterera umusozi badahaye banamurangiza ngo baje kurenga wa musozi basanga aricaye mu irango ngo baramubaza batese ko tutabonye igihe watunyuzeho ngo arababwira ati ngo hayaseka ati imana yohereje serwakira irandengeza harya mwansize intereka hano mu nsanze wumve iby'imana yamukoresheje ni byinshi ntitwabivuga twashatse kubasangiza bikeya gusa imana rero iza kumuteguza uko azarangiza kurangiza kwiwe ko azarangiriza aho ngaho hariho umupasitori ngo wari waramubanjirije wari warapfuye witwaga Bisetsa aramujana ngo abwira umukozi w'imana ati njana hariya kumva
yabisetsa ngo arahamujana ngo aramubwira ngo nateri ntambwe zirindwi arazitera ngo aramubwira ati ahangaha niho muzombama okay umunsi umwe ngo ahaye yigisha ngo abaza abantu ngo ese nini uzasanga bisetsa bose baraceceka ngo kugeza ngo naha se ahindukirira se ngo aramubaza ngo se nawe ukuze uko ndiwifuza gusanga bisetsa ise ngo nawe araceceka urupfu ntabwo abantu baza barwemera ngo arababwira ngo we ni tayari ngo azasanga bisetsa ariko ngo yahoraga ababwira ati nzaja mu gihugu cya kure ngo bo bakibwira ngo bizenda ni mu Buraya ni muri Amerika ariko baje kubisobanukirwa nuko rero Imana iramuhamagara kandi muhamagara atarakura kuko banditse ngo yavutse mu gihumbi kimwe 1940 ariko ngo yapfuye mu gihumbi kimwe 1988 urumva ko yarangize gusa imyaka 48 yarakira umusore ariko Imana imukoresha ibitangaza ndetse inamubwira uko azateguza uzamusimbura umugabo witwa Nkingingabo Hagayi niwe yateguje aramujana amubwira uko azakomeza umurimo w'Imana umunsi umwe Imana iramuhamagara arasinzira arangiza urugenzo bavandimwe ubu butumwa nashatse kubasangiza kugira ngo mwumve abantu bageze mu buzima bwinshi dusoza rero inyigisho zacu Imana izibakoresha ibidasanzwe kandi umwuka wera duhereza akatwereka nibonekerwa ryaguse ry'imirimo y'Imana bya bindi Yesu yavugaga ngo ibisarurwa bireze ariko abasaruzi ni bakeye ibihe tugezemo bikeneye ko Imana isubira kutwuzuza imbaraga tukagera muri bwa buzima bwinshi kugira ngo Imana idukoreshe ibisa n'iyi mirimo yakoresheje umukozi wayo w'Imana tuvuze bikeya ariko ni byiza ko byashizwe mu gitabo abantu bakibona bagasoma byinshi bakabona ibyo Imana yakoreye murenge ibi iyo umwe gusa twafashe ni eshanziyo y'umuntu umwe ariko Imana yakoresheje benshi amateka y'umurenge y'inzu y'ukuboko kw'Imana dusubire muri za mbaraga twifuze gusubira muri za mbaraga Imana idukoreshe tugere muri bwa buzima bwinshi Imana idukoreshe ibitangaza by'Imana kugira ngo abatayizera bamenye ko hari Imana hari Imana itandukanye n'ibigirwamana hari Imana tutagereranya na za Ashera na za Baali hari Imana ikomeye iyo Mana ni Imana yacu tugere Imana tubifurije kugera muri bwa buzima bwinshi kugira ngo Imana idukoreshe Imana itugirire neza kandi Imana igasamira ijambo ryayo murakoze kandi mwiriranywe nayo kandi abandi bararane nayo Imana itugirire neza twese.